Jya umundumva ntanarara no mu rugo mfite ihungabana rikomeye ndi umubyeyi wirwanyaho menekeza ikipe n'organiza abantu birakunda mfite ikibazo cy'ukuntu sitafu y'abantu batanu mana yari na Yakobo perezida ikintu cyatubabaje wayitware ni uko yavuze ngo turimbura mukoro ukibaza ikintu twirirwa dukora tuherekeza ikipe nta n'imodoka duha ngo itujyane ngana tugaburire ngo turimburamukoro ni agahinda kenshi muri aba bafana ureba bafite njye nkurikije ku nabibonye byatewe n'umuzamu wayitwaye adresse biriya bitego niyo wabitanze sinzi gusa imana izabimubaze uriya muzamu aradutanze ibitego bitatu yabigizemo uruhare rwose pe uriya muzamu iyo baza kwimenya bakamukuramo kare ikipe twari bwayizane bikagenda neza ariko nacyo umwaka utaha tuzabikora tuzigaragaza turaje dukora uko dushoboye ubuyobozi butube inyuma nta kibazo ntabwo ducitse intege ubutaha tuzabikora rwose shange birambabaje cyane bahita nishobora byose Emmanuel ariko birambabaje kubona fisi binadukoreye hariya birambabaje cyane ariko tujye kwisubiraho tuzazamuka dukomeza biratubabaje pe twe nk'abafana n'abayobozi babyumve biratubabaje uriya muzamu binadukoreye biratubabaje pe ibintu ntibibaho pe njya nitwa dusomo patrick njye biranambabaje biranandishije kabisa ndababaye uriya muzamu aradutanze kabisa ibitego bitatu ku busa ntibyigeze bibaho na rimwe ni ukuri ku mwana birambabaje cyane kuba dusubiye mu cyiciro cya kabiri biratubabaje ni agahinda gusa ese buriya ikibazo kose cyaturutse he ni umutoza w'umuswa se cyangwa ni abasimbura cyangwa ni umuzamu w'umuswa shahuri ni wacu iyo bamubanzamo ko ariwe muzamu wari ukomeye cyane turababaye aka gahinda ntabwo kubona sitade kagame yatwubakiye tukaba tuyisize igiye gukinirwaho icyiciro cya kabiri ni agahinda gusa twebwe na amarira y'umugabo atemba ajya mu nda nta umwanya mwinshi kuva mbayeho ntabwo nigize nishima mu buzima bwanjye nabayeho mbabaye ndavuga ngo ubwo ngize imana nkabona ahantu nidagadura nk'umubyeyi ndemera nyitangaho ibintu byinshi twebwe nkanjye ngiye ntekereje amafaranga amaze gutanga kuri twa dunisite ndi umumama pe nta mugabo ngira nta n'inzu nagiraga nyiruka inyuma nagiraga ngo nishime nagiye mu masoko menshi ndacuruza ngewe ubundi ni umuzungu uzajya ntabwo nigeze mbona ahantu umuntu agura ibyishimo ni nayo mpamvu nafannye byo mu maraso ariko ndababaye nifuza yuko akarere ka Ngoma ndabivuze nge ndi umufana ubyumva wese yihangane ndababaye ndi umubyeyi banyise mama yitwari kubera ko nabikoreye mpagarariye abafana ndabayobora ikintu kimbabaza ushobora kunuma mu murenge dufite imirenge cumi n'ine ukanuma yo kwasiteri eshatu nk'umumama zo guherekeza ikipe nkazibona kuki njye noroganiza abo bafana nkaba nabasha kubabona nkibaza ngo akarere kagizwe na komite zingana iki kuki batoroganiza ngo ikipe yacu igume mu cyiciro cya mbere ndababaye ndabwira abafana twafatanyije gufana twahagurutse turi abafana batanu nitwe tumeze nk'ababyeyi b'iyi kipe twigaburira twishyura ku bibuga twirarira hanze twiriga ijoro njyewe nk'abaza ngo muhizi sitafu yose nyifiteho ikirego sitafu njyewe ndi umumama mba mu bibina tuba turi abantu batanu ariko dufashe umwanzuro ugenda neza iyo bibaye ngombwa yuko komite yica ibintu barayisesa sinzi nimba Paul Kagame ashobora kumbona ndababaye sinshobora no kurara neza njyewe iyo natsinzwe ntabwo ndara kuri matera kandi azigira abana banjye bacuruje ubunyobwa ni muri rompowe ntabwo nayirara kuko nta byishimo mba mfite ndara hasi turara hasi sinzi nimba dushobora kuba twabona ubuvugizi bwo kugira ngo ikipe ari twa donetse itugarure muri mudu kuko ubu ngubu hari n'abamaze baheze mu buriri ndababaye muri iki gihugu cya Kagame ndababaye mw'abanyamakuru ndababaye kubera ko ntabwo tumanuka kubera yuko nta bushobozi dufite tumanuka kubera gutegura nabi kuki umuntu ahama ayobora ibintu sitafu y'abantu batanu nta modoka tugira nta muntu tureba mumbabarire birambabaza izindi kipe ziciriritse ziratsinda ikipe zitagira abafana zigatera imbere zitagira sitade ubu tugiye kurara nabi ikibabaje
ubu nta nuwaza ngo aguhumurize murabizi karere ka ngoma kagira naba abaturage b'akarere ka ngoma akunde twa Donesti impamvu abantu biyakira baba babetinze iki hamwe babipfuye ahandi bararya ariko twebwe dukunda itwa Donesti gusa ndabivuga mvugira abafana bose cyakoza njyewe simfite ibyo navuga ndabwira abana banjye kugira bihangane njye mfite abana b'abahungu batatu n'umukobwa umwe bagiye bamfasha mu rugendo rwose rwo gukunda ikipe yitwa Donesti kubera ko njye nawe n'ibibazo byinshi muri iyi si ako nta nuntu nigeze mbonera ibyishimo usibye ku ikipe yitwa Donesti gusa njyewe rwose ntanatanga n'inomero yanjye njyewe ubu ndumva ntanarara no mu rugo mfite ihungabana rikomeye ndi umubyeyi wirwanyeho mperekeza ikipe n'organiza abantu birakunda mfite ikibazo cy'ukuntu sitafu y'abantu batanu mana yari na Yakobo ntabwo nakemera ko imana yadutera agahinda kangana gutya rumva none ikintu kibabaje umuzamu nawe twizeye adukoze ibintu pe aratumanuye kandi byagaragaraga murakoze gusa imana izabigenze neza iduhe ibyishimo nanjye nitwa Mungarakarama Jean Claude naturutse mu murenge wa Kazo akagari ni Karama umudugudu ni wa Mpandu naturutse mu isi we gukunda umurimo ni ukuvuga ngo nanjye ubu ngomba navuye mu rugo byibuza saa tanu mpura n'uwo ari we wese ati se mace bimeze bite nkamubwira ati rero mwebwe muze kwinjira hakiri kare ariko nanjye ubu ngubwo ndeba gutya ubu ndababaye nababaye rwose sinzi ko ndibunagere no mu rugo kandi iyo ndibugere no mu rugo ubwo no kurya sindi burye kuko nabuze ibyishimo naho nanyura hose baragenda bankwena ati murebe ikipe murayimanuye kandi ntabigizemo uruhare ubu ngubu nanjye ubwo ndeba gutya twageze Nyamagabe twageze Gicumbi kandi nabwo twitegera no kurya twime tubimenya waba utagiye nyine nta kintu ufite ukabwirirwa ariko kubera iki gushaka ibyishimo by'ikipe kuko nkanjye nkunda umupira n'umwana wanjye mfite nanubu ahubwo sinzi n'impamvu ataje ntamuzanye nuko nabanaga hari akavuyo kenshi murakoze uriya tujya Bugesera tugenda n'amaguru urabona n'ibigori byari byeze ubu byaranahunduye twagendaga tukarya ibigori byonyine tukanywa amazi yo muri kandagira ukarabe twabuze icyo tunywa kandi byitwa ngo ibiraro by'ingurube twarabishenye iby'inka turasenya ibintu byose ubu twabaye igitazo ubu imitima yacu yiseze ku minzani wase kugapfa kavuga ati aba bantu bababate perezida ikintu cyatubabaje wayitware ni uko yavuze ngo turimbura mukoro ukibaza ikintu twirirwa dukora tuherekeza ikipe nta n'imodoka duha ngo itujyane ngo anatugaburire ngo turimbura mukoro ni agahinda kenshi muri aba bafana ureba bafite ni icyo kintu cyatubabaje na sitidiyo zindi ziri kutwumva wenda twebwe turi abakene pe ariko twayiguye inyuma ni ahantu tutayiherekeje ni ibintu bibabaje ku mitima yacu ubu twabaye igitazi cyo muziko nimba mukiza twarashize pe